Mogadishu kwa nabo nyo bafite makano ko kurandaga umutoza kene kuba kuramo akano ko gukururuka urumva noneho ikintu cyabaye niki mita kabiri abakuramo amaze kuba kuramo yongeramo baye Mabure Nsabimana bazamo nabandi batandukanye impamvu nakubwiye ngo afite pressure ni iyi icyambere cyokora Dezomita ni yingi Dezomita kedi yakubisundi yakubisa umutambiko mutambiko ntago oya kubisa ipoto yagaze kuri kufra ni kufra e kufra gusa ni kufra mita kabiri cyokora baratatse batera mu izamu mazimaka kayikuramo n'umuzamu mukuru mita kabiri nabangiye kubeshya Juma yarateye mu izamu yarasimbuye barafina ibyo Juma yakinnye birenze ibyo umuntu bita baka nkaha no mwijuru kubanza bose icyo foste cyabashije rwose kuki Juma tabanza mukuri karindwi icyo nanjye nicyo nibaza Juma yarabarushije kwiyongera amasezerano n'umukino ugomba kwigaragaza Juma ari hejuru yabo kazu yarabarushije Juma afite nimbaraga yateye mwizamu nka kangahe hari na pass yatanze zingahe zo gutera mikwaju mazema kazi kuramo keda kubita ni poto kuri ko bakana Jiliberi barafinda man of the match kwanze kubwange kuri PR ni nsanze mfura kede umwanya kubanza urumva yateye ku kibazo cy'umwanya wa Jabere kibazo umwanya urumva cy'umwanya wa Jabere ariko hari giye bakinana kibazo umwanya wa Jabere bisako amuhengeka nko kuri karindwi urumva akabika muza gukina se kuri Mogadishu wabonyaje bose niba arimo ari babiri kuri Mogadishu ya match yari ya regional bari oya kedi yarasimbuye kuri Mogadishu yasanzemo yamusanzemo barakinana kandi baratsinda nanye nabyemera kazu kedi aho gukinisha baravinda udashoboye kedi no gukinana kubita kedi ushobora gukuramo umwe ku ruhande Casemiro nuza gakaruka gatandatu n'ibikino agakino ruboneka nibyo ahubwo keda gakino bakabimbere mu munani keda gakino 10 10 jabe kedi namushyira ku 10 kubera impamvu kubera kwa shota kazu kimwe nuko rage nakira akwire gukina 11 koko akoresha amaguru abiri rage afite umwanya noneho Juma agakina karindwi Juma ntabwo 11 yishobora Juma akwire gukina ko numukinyo ukuze uzicyo gukora nicyo giye numva cyabakiza cyenda cyemera Raga 11 Juma karindwi. Icyenda ubwo hagati ya nibisanzwe ni Tuyisenge. Tumenyere ko Mugunga asimura abari kuri bande tushe. Ariko bitabaye ibyo ngibyo ushobora gukinisha Tuyisenge na Mugunga icyarimwe wenda Juma gasimbura. Kubataka batatu b'imbere. Tuyisenge nyuri buryo Mugunga ari ku 9 byo nzikuvuga nasabaga by'amavubi. Mugunga ari ku 9 Tuyisenge iburyo ibumoso Ragi. Iyo aperi yabicyaye abantu bayibeshya bakagira ngo aperi iroroshye aho gukoresha abo bakinnyi bafite experience kugira ngo babyaze umusaruro niyo kikibura ariko umuntu ntiyabura kuvuga ko umusaruro wa aperi ari mubi kuva yatangira urugendo rw'umwaka wa 2021-2022 mu mikino ine oya ne yagishuti yose tuyiteranyije mu mikino ine imaze gukina itsinzwe rimwe inganya kabiri itsinda rimwe munyibutsi none se arimo gatishwe yatsinzwe na Maniema match ya mbere duko aperi yafunguye umwaka w'imikino yavuga iti dutangiye gukina ariko kubera iki ibyo bitavuzwe cyane tukanabyibagirwa yatsinzwe na Maniema itsinda aperi gute nabyumva se shorongi arya ni shorongi none se cyo kimwe kubusa cyo n'icyo kintu cyo kuri match amikari Maniema igize ko yakuye mu aperi muri Sekafa Kagame Cup kuri penalty ibintu tutumvise byabaye nk'inkubi kubise Maniema ize gukina umukino wa gicuti mu Rwanda itsinze ya aperi nakuye ngo hari ibintu dusa nkaho twirengagije ariko twakibajijeho Maniema ikomeye ku rwego rutsinda aperi shyorongi urumva umusaruro ushirikanywa umusaruro ushirikanywa ku munsi w'ejo ntabwo ari byana bonye izo kipe zose ntabwo aperi ntabwo uyu munsi izo kipe zose ntabwo turuva ngo aperi kipe ntoya ngo yanganyije kuko abakinnyi b'amavubi badahari bari mu mavubi kandi yaratangiye imyitozo mbere ya tense polisi irabura batandatu ariko yatsinze Musanze kandi Musanze yuzuye AS Kigali irakina na Rayibura batanu ariko imirabyirabya buri segonda abakinnyi basaze bataka bikomeye iyo rewe yatsinze AS Kigali yaburaga batatu urumva batatu nibajya kungana na Napoli dore ya pressure nakubwiye impamvu anabura ibisobanuro nuvuga uti nuko AS Kigali ifite abanyamahanga bamugeni polisi ifite abanyarwanda 100% ni nayo mpamvu nayoboye mu kipe y'igihugu kugira batandatu ku munsi wejo mita ya polisi ifite abanyarwanda 100% nkape kabisa ifite batandatu barusha ba pili inkingi za mwamba